Blog Talk Radio. nongere mbe ikaze abakunzi ba Radio Iteme ndetse by'umwihariko abakunzi b'ikiganiro uyu munsi turi ku itariki ya 16 ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2021. Ikiganiro cyacu kikaba gitangiye muri mwe nanjye rero turashimiye Jean Paul nk'uko bisanzwe mu kiganiro cyanyu cya buri wa kane. Ndaba rero ndi kumwe na Benon ngombwa nk'uko nabwo maze kumenyera mwisesengura ry'ibiganiro byacangaha kuri Radio Iteme, ndetse reka baze numve ko mikoro ye imeze neza kuko mu kanya nabonaga dufite ibibazo tekinike. Reka numve ko Benon wamaze kujya muri studio, niba hari nguhe ikaze ngo suhuze mbere yuko ndetse tunafata umurongo w'ikiganiro cyacu. Urakoze Jean Paul, turi kumwe ubwo twaza kugira ikiganiro cyiza. Ndabashuje mwese, urakoze. Urakoze cyane, ndetse ndagira ngo ntatinze banze babwire muri make hari byinshi cyane byo kuvuga mu Rwanda, ariko ntabwo wabona aho uhera naho cyangwa ngo umenye ibyo uvuga nigireka. Akaba ariyo mpamvu ngira ngo twibande ku kibazo cy'umutekano cyangwa se ikibazo gitutumba cy'intambara zitutumba mu karere k'iwacu, cyane cyane gashoza ntambara wazo ari we Paul Kagame komeje kugenda ashyira ikirenge cye, cyangwa se nabyita wa mwana ugenda ukora mu muriro. Arabishishikaye cyane gusa nkaho akomeza kugenda akora mu muriro, cyangwa se agerageza amazi ngo yumve ubushyuhe bwayo ko bungana. uyu munsi tuvugana ndabizi ko mu minsi yashize mwe mwabyumvise ko hari amasezerano hagati ya polisi y'u Rwanda na polisi yo muri Kongo
bavuga ko bagiye gushyiraho umukono kugira ngo bashyireho ngo umutwe uzahangana n'iterabwoba n'ibikorwa by'iterabwoba muri biriya bihugu byombi, ariko uwo mutwe ngo bakawushyira kuri Goma. Ntabwo nzi impamvu Goma ariyo site yagombaga kuvugwa, kuko niba abakuru b'ingabo basinye ku byaha by'iterabwoba, ibyaha international, ikintu cyari koroha kumva cyangwa se abakuru ba polisi ni uko bari kubashyira yenda Kinshasa. Tire y'ubwo bufatanye bwa polisi y'u Rwanda n'ibindi bihugu si ubwa mbere tuyumvise, haba muri Malawi, haba se muri Zambia n'ahandi, bagenda hirya no hino, cyangwa Mozambique n'ahandi henshi, bavuga ko bagiye gusinyana mu rwego rwo kugira ngo bakumire ibyaha byambukiranya imipaka. Ariko kwambuka kujya gukorera aya masezerano no gushyiraho amasezerano muri iki gihe, ndetse mu gihe Museveni cyangwa se Uganda n'ingabo za UPDF zimaze kwambuka, iyi timing ntabwo abantu benshi bayumvise. Ndetse uretse no kutayumva, abanyekongo nabo ubwabo bavuga ko bimwe babimenyeye, abadepite bamwe bavuga ko babimenyeye kuri Twitter ya polisi y'u Rwanda. Ubu ndavuga nk'uyu mudepite wavuze muri assemblée witwa Jide Jean Bosco Gasekwa, aho yavugaga ko ayo makuru n'ayo masignature byose avuga ko ari ayo yayabonye kuri Twitter ya Dan Munyuza, kuri site ya Dan y'u Rwanda ya Dan Munyuza. Ntabwo byakabaye ari igitangaza kumva Munyuza n'undi muntu counterpart we bakora amasezerano, ariko kumva nk'ibintu nk'ibi wabifata nk'ibintu bisanzwe, amasezerano asanzwe, ibyo turabizi ko bidashoboka. Iriya ni sende ya kabiri, ni ugushyira akazu cyangwa se office yemewe kuri Goma kugira ngo bajye babona uko bambutsa n'ibindi. Ejo n'ejo bundi bazakora ibara. Impamvu mbivuga ni uko n'uyu munsi tuvugana leta y'u Rwanda irahangayitse, nongere mvuge ngo irahangayitse pe. Iranabyivugira, hari ikibazo cy'inzara, hari ikibazo cy'umutekano, hari ikibazo cya uncertainty, cyo kutamenya ejo nzamera nte. Ibi byose biravugwa, abavugana n'abantu mu Rwanda mwese murabizi ibintu. Uretse n'ibyo ariko ku bijyanye n'umutekano harimo panike yo mu rwego rwo hejuru. Biriya byo kuvuga ngo turiteguye uzadusanga, urabizi ko atari imvugo ya Kagame. Iriya ni y'ubwoba. Ubundi asanzwe avuga ko umwanzi we amusangiye yari atamutegereza mu gihugu. Biriya byo kumva yivugisha ngo bariteguye, ngo uzadushotora, ngo ntabwo azasubirayo amahoro, buriya babiri byuye mu birenge. Nahoze ndeba Benon, hari site iri populaire ariko ni kuri YouTube, yitwa as a matter of fact, aho bavugaga ati ibihugu 10 leta ya Uganda ati na Congo UPDF cyangwa se bidashobora guhangara UPDF, cyangwa se bihangaye ishobora gukandagiramo ati yihitira nta resistance ngo ihuye nayo ihambaye cyane, mbese ngo igihe kinini. Bavuze ibihugu byinshi cyane, bavuga ibihugu bitandukanye, ariko barangije bavuga bati igihugu cya mbere cyo ntabwo, bavuga number 9, number 10, number 9, number 8, harimo za Tunisia, harimo za Libya, harimo Chad, ariko bageze ku gihugu cya mbere baravuga ati nimero ya mbere ati icyo gihugu cyo ntabwo tukivuze, muze kwishyira muri commentaire z'iyi audio, bati kuko icyo gihugu perezida wacu yavuze ko Perezida Museveni ari umuntu ufite umutwe ukomeye.
rero turabizi ko nta wundi wabivuze uretse Kagame cyagiye bavugaga bamubaza nyine impamvu batumvikana ibintu by'imipaka n'ibindi ariko simvuga ko yenda views z'uwo muntu arizo nshaka kwendorsa, ndashaka kuvuga ko imbaraga Kagame ashaka gushyira mu ntambara ntabwo nzi ko azi, wagira ngo ahari nubwo mbizi ko urugamba araruzi, ariko urebye situation arimo, Kagame ntabwo ari wa muntu uzafata amafaranga ye ngo yashore mu ntambara. Ntabwo igihugu cye gifite amafaranga, yashize investissement mu bintu byinshi cyane byo adashobora no kuvanamo umusaruro none. Ari ziriya za estate, ari ziriya ndege, ari n'amafaranga yibye we ku giti cye akayasarura akajyana hanze. Nta ruganda rw'amasasu akora nk'uko Uganda irufite, nta ndege z'intambara afite n'izo Uganda ifite, na tanks, military tanks barazifite, ariko zitavuga ngo yahangana n'ibihugu byubatse ibisirikare byabyo igihe kinini cyane. Sinshaka kuvuga ko ingabo z'u Rwanda zidafite experience mu kurwana. Yes, ingabo zo ku butaka zishobora kugira kwihagararaho, ariko baramutse bashoje intambara ntabwo irwanwa n'abasirikare bashonje, ntabwo irwana n'abasirikare badafite morale, ntabwo irwana n'abasirikare bo wafata intore zose ukazambika ukagenda. Hagomba kuba hariho support, yaba ari iya logistic, yaba ari iya morale, yaba ari abo bantu bahembwa barya bameze neza. Ibyo bintu byose mu Rwanda nta bihari. Icyo yaba yizeye muri ino minsi aramutse ashatse gushoza intambara n'ubwiyahuzi mu bundi, icyo nzi cyo aramutse ayishoje, kandi nk'uko ariho agerageza kwishoza mutego mubi, mutego mutindi, uzashibukana nyirawo. Ngira ngo nguhe ijambo Benon. Ejo bundi nakoze ikiganiro ku gihe n'iki mvuga kuri article batutse Perezida Museveni bavuga ngo ni inkingagiye ikomanga mu gatuza n'ibindi. Uganda ishobora kuba ibareba, cyangwa se Perezida Museveni nawe abireba, n'abandi ndetse bagasanga bari yaringegera bakavuga bati ntabwo dushobora kugira icyo twabivugaho, mugende mwiyaho, get lost, nta kintu dushobora kuvuga. Ibi byose biriho bigaragara, yaba ari undi muperezida ufite common sense, yaba ari undi muperezida ushobora kureba akavuga ati nyamara hari ibintu mfite abanzi, nk'uko nabo ubwo bivugira bati turagoswe dufite abanzi ishyano ryose, bagombye gutekereza ko iki atari igihe leta y'u Rwanda iri muri position yo gushoza intambara. Ndagira ngo nawe Benon mpite nguhe ijambo, ibindi turaza kubiganira uko ikiganiro gikomeza. Ubanza ukora assessment kuri buriya bushotoranyi, biriya ngiye ndimo nita ubwiyahuzi, cyane ko n'abakongomani bavuze bati ibi bintu ntabwo tubyumva, kandi nta nubwo deployment ziraba. Bashobora no guhita bavuga bati ibyo ntabwo ari ibya none, ariko Kagame we nzi ko kwambuka azambuka. Ndetse abandi bakatwandikira tubwira ko bagiye bagenda mu twiciro duto cyane, bigize nk'amaneko bo kugira ngo bajye bakora ibintu by'ubunetsi, bariho bacuruza utuntu, noneho bazamenye uko igihe ingabo z'u Rwanda zishobora kwambuka bazaba bari muri pozisiyo zo kubaha information. Ariko uko byagenda kose pozisiyo yanjye ndayimentena. Kagame niyongera gushoza urugamba rwaba ari urwo muri Congo yitwaje ngo afite umutekano muke, abagiye muri Uganda bavuye muri Uganda bajya muri Congo nako bafite ibyabajyanye. Navuze ejo bundi vuga niko bajya kurwanya abo bita banze, bakajya no gufata intambara zitari izabo nk'iza Central Africa n'izo muri Mozambique. Kuki bahangayikishijwe n'uru rugamba rwa UPDF irwanya miriya mitwe y'iterabwoba? Kagame afite iki apfana nayo? Benon, reka nawe nguhe ijambo ukora assessment yawe. Urakoze Jean Paul. Mwaza kumva amajwi yanjye ntabwo ameze neza, ariko kuri icyo kibazo ibintu byo mu Rwanda tumaze igihe mu by'ukuri tubivugaho,
tuvuga ku bibazo by'intambara zikunda kugenda ziba bashoza bateza. Icya mbere bijyanye no muri Kongo kujyayo, mu by'ukuri tuzi ko akenshi bakunda kuba banajyayo, bahora bambuka bakajyayo mu buryo butazwi, abana b'abantu bakagwayo ntibivugwe. Mu by'ukuri nta gihe na kimwe u Rwanda rutajyayo. Akenshi amakuru menshi uyamenyera iyo wumva hari nk'ababyeyi babuze abana babo, abana bapfuye, niho akenshi umenyera ko bivugwa, bajyanye nabo bakaza bakabivuga ati yaguye muri Kongo cyangwa se byagenze bite. Rero ibyo ni ibintu Abanyarwanda cyane cyane ababyeyi bamazemo ibihe byinshi cyane babura abana babo mu mpfu za hariya, kandi u Rwanda rutanavuga ko ruriyo mu by'ukuri. Ibyo rero bigaturuka kuri cya kibazo duhora tuvuga. Umuntu yakwibaza ati izi ntambara Kagame ashoramo nta Nigeria yenda no mu kibazo cye na Uganda n'iki byose zimarira iki Abanyarwanda? Ibintu biteza intambara, icya mbere igihugu kuba kirimo intambara, gifite abantu gihiga gishaka kurwana nabo, haba mu mahanga, cyane cyane abo bantu b'abenegihugu atari abanyamahanga, bigaragaza kuba icyo gihugu gifite ubuyobozi bubi budakora neza. Kuko nta mpamvu n'imwe mu bihugu byateye imbere, mu bihugu abaturage bagize imyumvire igeze ku rwego runaka, yatuma abenegihugu barwana. Iyo habaye impamvu ituma leta irwana n'abaturage bayo, abenegihugu ikavuga ngo ifite abantu bayigometseho b'abenegihugu, biba bivuga ko harimo ikibazo mu myumvire imeze nabi, haba mu buyobozi haba no mu baturage. Kandi mu by'ukuri inshingano z'ubuyobozi ni ukuyobora abaturage mu by'ukuri mu byo bifuza, ariko hajya kubaho intambara hagati y'abantu bamwe b'abenegihugu na leta, byaturutse ku kuba leta mu by'ukuri yashyize imbere inyungu zayo, igice kimwe cy'abaturage ntikirebeho. Muri iyi ntambara yo muri 1990 ijya gutangira, ntabwo yari intambara ntekereza ko abantu bavugaga bati tugiye kugenda dufata ubutegetsi, ahubwo tuzakomeza turwane n'umuntu uwo ari we wese utumva ibyo dutekereza kimwe. Intego yari iyo kuvuga ngo impunzi ziri mu mahanga zitahe, abantu bajye mu gihugu cyabo, noneho abantu batangiye kuzajya mu by'ukuri bakemura ibibazo byabo, byaba ibyujya ku buyobozi, iby'ubuvaho, impamvu se z'ubutaka, impamvu z'ubucuruzi, ibyo byose bizajya bica mu nzira z'amategeko. Niba tuvuge niba ari nk'iby'amatora ujya ku buyobozi, bice mu matora, agende yamamaze atorwe, bice muri izo nzira. Ariko noneho icyaje kubaho kibi ni uko nyuma y'intambara mbi yabayeho guhera muri 1990 kugeza 1994, ikarangira habaye na jenoside yakorewe Abatutsi, tuzi ko ibintu mu by'ukuri ntabwo intambara yigeze ihagarara guhera icyo gihugu, yarakomeje, kandi iyakomeje nyuma yaho ntayihuriye n'inyungu z'Abanyarwanda cyangwa se no kurengera umutekano w'Abanyarwanda, ahubwo ni intambara zigamije gusa ziterwa n'ubwoba bw'umuntu umwe uri ku butegetsi uvuga ati none nakurwa ku butegetsi, abantu runaka bampirika, ubwoba gusa bwo kuguma ku butegetsi. Intambara rero zose zo guhera icyo gihe nyuma ya jenoside kugeza ubu zishingiye kuri insecurity y'umuntu umwe, ubwonko bwe bumubwira tugomba kubaho uri perezida, nubaho utari perezida ntabwo bishoboka. Ubwo yagashora abana b'u Rwanda mu ntambara, bakagwa hirya no hino ku isi. Ibintu mu by'ukuri ubona bihangayikishije Abanyarwanda bamaze kuruha, ari ingabo zimaze kuruha, ari ababyeyi bamaze kuruha bapfusha abana babo mu ntambara hirya no hino. Ubwo rero ukagaruka ukabihuza n'iki kibazo cya Uganda, mu by'ukuri leta y'i Kigali yahangayikishwa na buri kintu icyo ari cyo cyose.
mu buryo budafite epfo na ruguru. Ariko Jean Paul, iyo leta ubundi leta mu gihugu hari uburyo ibintu bihinduka biciye koko mu buryo busanzwe buzwi bwemewe n'amategeko mu matora, ariko ibyo byanze haza izindi mpamvu zituma ubutegetsi buhinduka, either ziri external, izo mpamvu ziturutse hanze, cyangwa se zigaturuka no mu mikorere ya leta ubwayo. Akenshi iyo ugiye kureba imyumvire ya Kagame kubera ko yamenyereye gusavayivingira ku ntambara, gushora abana n'abantu bagapfa, we ubutegetsi bwe bugasugira, usanga ahubwo aho ngaho ari mu nzira imwe hashobora kuzaturuka iherezo rye, ndetse no muri ibi ngibi tubona. Kuko niba hari ikibazo cya ADF, Uganda ikavuga ngo igiye kubakurikirana, igiye gushaka ADF, u Rwanda rukavuga ruti ariko ubu ibi ni ibiki, kuko bo baba bumva aribo bagomba gukora intambara mu karere, undi ugize icyo akora baravuga ati none yaba ari twebwe ashakisha, ni kwa kwikeka cyane. Akaba atekereza kohereza abantu muri Congo, kandi bitekerezwa ko bishobora kuzavamo gukurashinga hagati y'ingabo z'u Rwanda n'iza Uganda. Ibi bintu akomeza gushoramo abana b'abantu mu ntambara bishobora kuzaba inzira imwe izatuma n'ubutegetsi bwe burangira. Kuko burya hari ibintu byinshi abantu bibeshyaho, hari intambara mu by'ukuri koko inkotanyi zagiye zirwana, tuvuge 90 ya ryari, bagatsinda, ubwo butwari bukaba buvugwa buzwi, ariko ubwo butwari nabwo wabushakira ahantu hamwe. Inkotanyi zarwanaga n'abantu badafite impamvu, badafite morale, ingabo za Habyarimana, kuko hari harimo ikibazo cy'uko abarwanaga inkotanyi zavuga ziti turashaka gutaha mu gihugu cyacu, kandi ari igihugu cyabo, ntawe bagisaba, ntawe bakingingira mu by'ukuri. Noneho hari ingabo za Habyarimana zirwana n'abantu bashaka gutaha iwabo, ba nyiri igihugu, bahuje igihugu, bahuje uburenganzira. Aho rero mu by'ukuri urumva ko habayemo ikibazo cya cause, inkotanyi zifite cause, ariko abo barwana nabo ingabo za leta y'icyo gihe nta cause zari zifite ituma zirwana. Niyo mpamvu rero zanatsinzwe, nta bundi butwari ntaki, nuko zabuze cause. Uyu munsi rero nabwo niko bimeze. Ingabo Kagame yohereza ku rugamba hirya no hino nta cause zifite, kuko nta mpamvu n'imwe ituma zijya kurwana ahantu aho ariho hose. Ibibazo byo mu Rwanda byakabaye bikemurwa mu zindi nzira, bafite ibibazo, impunzi zihari, hakabaho kuganira nazo. Niba ku isi hari ibibazo byoroshye kuba byakemuka bike mu buryo bw'ibiganiro, ibibazo byo mu Rwanda. Ariko noneho iyo nzira iyo idashoboka, akatekereza gusa ko inzira ye imushobokeye ari ukuvuga ngo ashora abantu mu ntambara, ajye muri Congo, ibe yamuhuza gukurashinga na Uganda. Akenshi abantu baheze ku butegetsi, abantu bumvira mu ntambara, iherezo ryabo bararyatractinga, nibo baryegereza bigaherera aho ngaho. So nibeshya ibintu akije. Iyo ugiye kureba ngubu ukuntu ibintu bimeze, ikintu cyose, intambara yose Kagame ashobora kuzinjiramo, n'igihugu icyo ari cyo cyose, ari intambara iri serious, niyo izatractinga iherezo rye, bizarangira rwose bigeze Kigali. Kuko turabizi iyo usanga ni na kera mu gihe yahanganaga na ba Nkurunziza n'abandi, iyo usanga ni kera gifite abasirikare mu by'ukuri bagifite morale n'ibyo yakaba yarateye, yaragiye kurwana. Ariko uyu munsi asigaye barakadize cyane akareba, kuko arabizi ko nta gihugu mu karere gishoboye kuba yatera ngo akore nk'ibyo yakoraga kera. Intambara yose ashobora gushoza, amahirwe menshi nuko mu by'ukuri yarangiriye i Kigali. Ariko twe tukanavuga tuti impamvu z'intambara mu by'ukuri ni izihe, ni iyihe mpamvu ikwiye gutuma u Rwanda rujya mu ntambara? Ko ntabwo tuyibona, nta mpamvu n'imwe ikwiriye kuba ihari. Tubona ko ibibazo byose byakabaye bikemukira mu Rwanda, kandi Jean Paul, abanyarwanda batari bumva ko mu by'ukuri u Rwanda ari urw'abantu bose, nta ntambara ikwiriye kubaho kubera survival y'umuntu umwe. Nta muntu ushobora kugira amahoro mu gihugu mu gihe abandi bose badafitiyemo amahoro. Nta muntu ushobora kuba mu gihugu mu mahoro mu gihe nta muntu uri mu mahanga kuko adashobora kuwugarukamo. Ibyo bintu tutari twabyiyumvisha ngo twige kurubanamo, abantu bose babashe kurubanamo.
ntabwo bizatanga amahoro. Nta mahoro azazanwa n'imbunda, ntabwo ushobora kujya gushakisha amahoro mu mbunda, ko cyane ko nka Kagame rwose n'abantu batavuga rumwe nawe, n'abantu benshi basobanura bavuga amahoro, bavuga ati rwose ibi bintu ni ibiki, bamusobanurira bamwereka inzira byakabaye bicamo. Nta bantu bari numva basereteninga bavuga bati tuzakurasa, ahubwo niwe uvuga kubarasa. Nta nzira rero n'imwe y'amahoro yigeze ibaho izanwe n'amasasu, ariko abajyanama be sinzi ibyo bamubwira, cyane ko abenshi ari n'abatajya no kuri urwo rugamba. Abajyanama be ni abamukomera amashyi gusa, bakamubwira ati genda rwose niba ushaka, ati ngiye kujya kubarasa, ati bakamubwira ati yukanka. Ariko bo nta batari bugeyo, nta n'umwana wabo uri bugeyo, ariko ari ibintu bifite ingaruka ku gihugu, ku bukungu, ku bana b'abantu baba bagiye kubigwamo. Ukabona ko rero rwose ni ibintu bandika badasobanukiwe, ariko bishobora kuzana iherezo ku butegetsi bw'igitugu buri mu Rwanda. Urakoze Jean Paul. Reka nanjye nongere ngushimire Benone, uvuze ku bintu bike yenda kimwe nari kugarukaho, ariko reka tugifatanye ibya Uganda turi bugaruke no mu kanya. Ariko wahoze uvuga ku by'amatora ko hari igihe abantu bamwe batekereza bati twahindura ubutegetsi yenda tutayishimiye umuyobozi uhari, dushobora gukoresha inzira ya mobilisation y'abaturage, tukamobiliza abaturage kugira ngo tugire amatora. Biziye ubivugiye igihe, nubwo nari nanavuze ko ntashaka no kubivugaho kubera imico imaze kugaragara abanyarwanda bari mu gihugu imbere, iteye isoni, ariko iteye isoni. Ni umuntu nakwita ko ari igihone. Ubuhone bwe ntabwo mbuvuga ko ari muri yenda ari ukumutuka gusa, nafite icyo nshigiyeho, ndabishingira ku byo we ubwe yakoze. Ni umuntu wandikiye urwandiko perezida, nako petition perezida cyangwa se inteko, ayisaba yuko ngo bagira Kagame icyo ngo bise ngo ni baba wa taifa. Cyambere cy'urwo rurimi rw'umunyamahanga, ni ukuvuga ngo bariho baragenda bakopinga ibintu nka biriya by'uko bumvise ejo bundi kuri anniversaire y'imyaka 60 y'imyaka 60 y'ubwigenge bwa Tanzania, bavuga Nyerere bavuga Perezida Julius Nyerere yabaye, of course yabaye baba wa taifa, ariko nawe yavuye ku butegetsi abusigira abandi, atanga umurongo igihugu cye kigomba kugenderaho. Kagame ko afite iyo niba nabyita ibyo bikenewe kugira ngo banabe banashingira bamwita na baba wa taifa, cyangwa se n'ikintu cyatuma bavuga ko ari intangarugero mu Rwanda. Kuko ahubwo niba hari ikintu yavumirwa akavumirwa kugahera, ni uburyo yaba agiye koreka igihugu kandi yari afite na za opportunité yose cyangwa se nyinshi ndetse zo kugira ngo abe koko yari kuri uwo baba wa taifa, nubwo ntakwemera ko yenda yari kuza baba wa taifa n'uyu yava ku butegetsi mbere ko mahano ye nibaza ko atari kuba baba wa taifa. Ariko ndagira ngo mbere y'uko tugaruka kuri ibyo bintu by'Ubugande, urabona abantu bababwira ati mutore, ubu ngubu ugiye mfite ubwoba ko Kagame amaze kugira abanyarwanda hahandi, nubwo wamubwira iti mutore agahagara hariya gusa akitegereza, nubwo atanayiba akabareba gusa, bashobora guhita bajya kumuhondogazaho amajwi kubera ko bazi ko ari ibyo ashaka, kandi baravuze bati icyo ashaka tugomba kumuha, kubera yenda gutinya urupfu ye. Ariko harimo n'ubwo buhone nakubwiraga, kubona umuntu witwa ko ari apotre nubwo ari byo baba bariyise atari Imana yabahaye. Ariko Benon, uwo ni umuntu ufite constituency, ni umuntu ufite abantu bamureba bakavuga bati dore rero modo wacu, dore umuntu utwereka inzira y'agakiza, dore umuntu ushobora kudufasha mu rugendo n'igihe turi down akatuzamura.
uriya muntu uriho ubisaba abantu be constituency ye ndabizi neza ko ifite ibibazo yatewe na FPR byinshi cyane, ndabizi ko constituency ye ifite ibibazo yakwifuje ko byakemuka ariko bidashobora gukemuka kubera abanyirabayazana bitera aribo bari ku butegetsi. Njyewe nkibaza amatora yenda igihe cyari kizagera abantu bigishwe ibintu bya education civique cyangwa se uko inshingano zabo nk'umuturage, ibyo ni ibya kera FPR itakiri ku butegetsi, doko ni igitari ibya none. Ariko Mutabazi nubwo ari umwe wagaragaye, ntugire ngo buriya yabikoze hatabuze nk'umuntu wamusunitse kugira ngo hahite haza n'abandi baza bikoreye ibiseke. Doko ni ya periyode biseke yatangiye. Ntabwo wowe ushobora kuva mu bwoko bwawe bw'abanyarwanda bari mu gihugu, especially urebye abantu abantu nk'uwa Apotre n'abandi bagiye kuzabiterura n'abandi badashobora kuvuga uburyo uburenganzira bwabo ngo bavuge bati ibi ngibi turabizi ko atari byo twifuza. Reka nibura nubwo tutajya guhangana ngo tujye kuri rompe twigaragambye cyangwa tujye gusaba uburenganzira bwacu, ese ntidushobora noneho nibura ntidushobora no guceceka tukaguma mu ngo zacu? Ibi ni ibigiye kubaho mu banyarwanda benshi. Denon niba ufite komantere kuri uwo muturage ndetse n'abandi bameze nk'abari hafi kuboneka, ariko ibyo biseke nta n'ikindi kintu igihe ushobora kubivugaho uretse kuvuga ko ari igihone gusa, kandi koko nicyo kibi cyane. Icya kabiri ni uko uwo muco mubi bagiye gutangira nonaha, bagiye babivuga, uriya Immaculée yarabivuze wa Transparency International. Donc ni ibintu ubona ko bagiye gutangira ya kampanye yatangiye. Ubwoko bwacu ibyo kuzajya yenda si ukuvuga ngo nababwira mujye kwiyahura muhagarare ku maguru yanyu mukore ibya gitwari, no guceceka bikunanire. Koko ufata urugendo ujye kuri parlement, wagumye ugafungura Bibiliya ugasoma amasomo, ugasoma muri Yeremiya no mu maganya ya Yeremiya, ukaguma aho ngaho ariko ntujye kujya kwiteranya n'Imana ko nayo itabishaka. Beno niba ufite komantere kuri iyi. Urakoze Jean Paul. Umwisigihona ariko gihe mu by'ukuri namwita umugome ariko utaniretse nawe. Ni umugome utiretse, wibwira ko mu by'ukuri arimo gupurayinga smart, gupurayinga safe kugira ngo we yibereho mu mahoro. Ariko ntabwo ntekereza ko abakora ibintu atazi, ntabwo wabita ignorant ngo uvuge ngo ibintu akora ntabwo abizi, kuko nta nubwo nari nakamwumvishije, ariko Mutabazi kenshi hari ibintu ajya akunda kuvuga, kenshi wagira ngo birimo n'ubwenge, barabavangavanga. Hari igihe avuga ibintu byo mu Rwanda ukumva arabizi neza z'akarengane kagiye gahari, ariko ni abantu agera hagati yagera kuri Kagame agafunga akavuga ati oya reka ibi mbyihoreye, ibiba bibe nta kundi nabigenza. Mbese ku buryo niyo Mana banavuga ubona batayemera Imana, wizanye bamera nk'aba bandi ngo baribwiraga Kagame ngo ni Imana zabijana ngo twatora zikata zikiyamamazanya nawe twatora wowe. Ko abantu baribwira Habyarimana ngo nubwo Imana zaza ari ijana zikiyamamazanya nawe batora Habyarimana. Aho rero niho abanyarwanda nabo bageze aho bavuga bati Kagame nubwo hazi iki ni wowe twifuza. Ariko ni ibintu by'ubugome. Njyewe naha inama Kagame y'ubusa rwose, akwiriye kwicara akareba, akikingirana mu nzu ye, nta muntu bari kumwe, akajya ku maradiyo, akajya mu binyamakuru, agatembera u Rwanda, cyangwa se
akashaka umuturage sinzi rero yamutumaho ku buryo atamubwirana ubwoba, ariko akamenya ko kwizirika ku gihugu, kwizirika ku banyarwanda, abanyarwanda bataka, abanyarwanda bavuza induru, ibyo abantu baza bamurimbira ngo nibamugire baba wa taifa, niyamamaze abayobore kugeza igihe atakibasha no kureba, ibyo namugira inama ko akwiriye gukanguka akabivamo, kuko akwiriye kureba, agomba kubaza abanyarwanda mu by'ukuri, kuko arabazi ba Rucagu barimbaga bavugaga ngo twagira mu ngo bateje abatutsi, ariko uyu munsi bakaba aribo bavuga ububi bwa Habyarimana, bakaba aribo bavuga ububi bwa leta yahozeho, aribo bayirimo. Yagombye kuba bazi ba Makuza Bernard basi bari muri leta za kera bagize uruhare mu gukandamiza abatutsi bagize, ariko uyu munsi mu by'ukuri akaba aribo baririmba leta iriho bamagana izahozeho. Rero Kagame ntabwo akwiye kuba agira umuntu afata serious ngo avuge ngo uyu runaka yavuze ngo nibagire baba wa taifa, ngo yibwire ko abanyarwanda ibyo bavuga mu by'ukuri babimenyesha cyangwa ari iki. Ni inda nini bavugisha, ni ibifu byabo, ni ubwoba, ni iki byose, ariko akenshi usanga abantu nk'abariya iyo ibintu bimaze no guhinduka araza akavuga ati rwose ibi bintu nabivugishwaga n'indaye, se mwagiraga ngo nanjye mpe, se mwagiraga ngo, ariko ukabona ko niho navugiraga ko ari ubugome. Ntawe uvuze ngo azavuge ngo Kagame ho shigenda ava ku butegetsi, kuko wenda niba afite ubwoba atabishoboye yabirekera abandi babishoboye nka ba Damangi bemeye kwitangira u Rwanda bakavuga ibyangombwa bifite uruhare bifitiye igihugu akamaro, nubwo uyu munsi bari muri gereza barimo kubizira. Utabishoboye rero nk'uko bivuze yakaba yakora ikintu kimwe cyo guceceka, akavuga ati ibibera mu Rwanda birandenze, umuntu umwe kujya hejuru y'abantu, hejuru y'igihugu akakibuza guhumeka, abantu benshi barira bataka, ubundi kugira ngo ujye kwitwa baba wa taifa, koko taifa ni igihugu gihuriweho n'abantu benshi, ugomba kuba warazanye ibintu bifitiye abene igihugu bose akamaro. Ariko ntabwo ushobora kwita baba wa taifa umuntu ubwira igice kimwe cy'abene gihugu ngo nzabarasa ku manywa y'ihanga. Uwo muntu ntabwo ashobora kuba baba wa taifa, ashobora kuba baba wa group runaka y'abantu bumva ibintu kimwe, bahuje imyumvire kimwe, ariko ntabwo ashobora kuba baba wa taifa, kuko taifa ni ahantu hahuriyemo abaturage bose, ukabuzana inyungu zihuriweho n'abantu bose bibonamo. Ariko umuntu uza akavuga ngo nzabarasa, akabwira abantu ati nzabarasa, uwo muntu ntabwo ashobora kuba baba wa taifa, kuko ahubwo aba mu by'ukuri afite uruhare mu gutuma igihugu gisenyuka. Kuko niba hari dushobora gukora lisiti y'abantu bari kugira igihugu akamaro, ariko bakaba batariho kubera uwo muntu, akaba yarabishe, abo bantu bari kuba bafite inyungu, bari kugira igihugu ku bintu bijyanye n'ubukungu, ku bintu bijyanye n'ubumenyi, ku bintu bijyanye no kujijuka, abo bantu tukaba twarababuze benshi bakiri bato. Uwo muntu sinzano wahera uvuga ngo ni baba wa taifa, ariko ibyo barabizi. Abo bantu bazakomeza kubaho n'ahandi hose bagiye babaho muri leta z'ibitugu, ariko ntekereza ko bombi baba bazi ko babeshya. Ari Apotre Mutabazi wabivuze, arabizi ko ibyo avuga atari byo, uwo avuga adashobora kuba baba wa taifa, ubu arabizi, aravuga ati reka mubeshye ndebe ko ndamuka rimwe cyangwa se nibonera ibyo ndya. Na Kagame nawe agomba kuba abizi ko ababivuga nabo ubwabo mu by'ukuri babeshya, nawe arabizi ko bamubeshya, ko ntabwo ushobora kuba baba wa taifa w'abantu wica, bavuza induru, benshi bari mu buhungiro, abo mwatangiranye barashize baraguhunze bose, yewe n'abapfuye utaraza abana babo bari mu buhungiro, uravuga uti rwose sinifuza ko baba mu buhungiro. None se ubwo baba wa taifa umwana wa comrade we babanye guhera kera akaba ari mu buhungiro, umushiki we agakora ubukwe ntaze kubutaha, uwo muntu yabate baba wa taifa. Akaba yibwirwa na Mutabazi utarabona ko
utarabonaho na Kagame much possible ko nta n'ahantu bari bahurira we na Kagame ngo anamubone maso ku maso, amubona kuri televiziyo, abona imodoka ze zicaho, ntahamuzi, nta kintu na kimwe amuziho. Ariko ubu muzi neza nka Rwigema Junior ise babanye akaba ari mu buhungiro, ibyo ni ibintu biba bikwiriye gutuma Mutabazi simutindaho ko ibyo avuga arabizi ko abeshya n'uburyarya, aravugishwa n'inda n'ubwoba nta kindi. Ariko na Kagame ntekereza ko abizi ko ibyo bamubwira ari ibinyoma, ari ukumubeshya, ari ukumuryarya. Abantu benshi barabivuga ariko bavuga ati impinduka zaza ryari tugire, kuko nta just for this one must be on record. Kuko imikorere ya Kagame, hari abantu bavuga ngo Kagame arica, ntabwo wamuhangara, ntabwo watinyuka kumurwanya kuko arica n'iki byose. Ariko ikintu kimwe ni uko Kagame ari umuntu, ni umuntu nk'abandi bose, ni ikiremwa muntu gusa wahuye n'ibihe runaka, nk'uko nagiye nkunda kubivuga, ibihe by'ubutegetsi bwabanje nibwo bwateguriye ko nanone haza umuntu nka Kagame. Ubutegetsi bwahejeje abanyarwanda ahanga, hakaza kubaho ko abantu bifatanya bagashaka gutaha. Kagame yurira kuri izo mpamvu zose z'ubutegetsi bubi bwa mbere bwabanje, niho yaboneye imbaraga zafite, zitari iz'umubiri, zitari iz'ubwonko, ahubwo z'ibihuko byagiye bisimburana. Yurira ku bibazo abanyarwanda baciyeho, abafata bugwate. Aho ngaho niho imbaraga zo kugira nabi yazikuye. Abona imbaraga zo kwica abantu, abona imbaraga zo kugira gute. Ariko twagize ibyago nyine kuba twarabaye buriya abantu baba ku isi, buri nyuma y'imyaka 120 haza abantu bashya. Abari bahari bose, tuvuge biliyoni zingahe z'abaturage ziri ku isi, imyaka 120 ntabazaba bagihari. Twese tuzaba ntawe ugihari, yewe n'abana bacu hazaba hari abuzukuru n'abuzukuruza. Ariko ibyo dukora ubu nibyo bitegurira abo buzukuru n'abuzukuruza bacu isi bazasanga n'ibihugu bazasanga uko bizaba bimeze. Kagame rero umuntu uhagarara akambura abantu ibyabo, agashaka ko bamukomera mu mashyi, akica abantu, yakwica akavuga ngo ariko ngo babanje kujya kubibwira BBC, ngo akumva ko abo yice bari kuza bakabanza bakabibwira we. Ubwo ndavuga kwa Rwigara, bamubaza ibibazo byo kwa Rwigara, yavuze ngo ariko ngo mbere yuko abimenya we babanje kujya kubivuga kuri BBC. Uwo muntu wibwira ko yakwica umuntu akambura abantu bakamukomera mu mashyi, Jean Paul attributes bamushyiraho kazi kwicana, umuvuzeho wese yamwica, n'ubwo bushobozi atabufite kugera aho ngaho. Ariko nubwo yaba bufite, noneho bukaba bunarenza aho ngaho, akaba ari n'Imana. Abaye n'Imana, Kagame umuntu wese yamurwanya, none izo mbaraga ze abaye ari Imana zikakwica. Ariko ntabwo wajya, nubwo yaba ari Imana, nta muntu wajya mu ruhande rwe ngo yifatanye n'Imana yabimeze nka Kagame. So ntabwo numva impamvu n'imwe ituma umuntu ahagarara akavuga umuntu ibintu bimeze gutyo gusa kubera ubwoba cyangwa se kubera igifu, azi ko ibi umuntu ashyigikiye abangamiye rubanda rwinshi rudafite uko rungana, abantu baba badasinziriye, abantu ibyabo binyagwa, abantu bari mu buhungiro, abantu bari hehe, ariko ukavuga ngo baba batayifu. Ibyo bintu ni ubugwari, ni ubusambo, ni ibintu abantu nk'abo ngabo nibo batumye u Rwanda rugwa mu bibazo rwaguyemo kugera no muri jenoside. Ubu rero ni nabo nyine baba bagerageza kugira ngo bakomeze basunike bavuga ati reka twibereho, u Rwanda ruzagana, ibyo ntibitureba. Ariko nyine ab'intwari bagomba guhaguruka bakabyamagana, nubwo baba bikangisho bingana bitari, abantu bagomba guhaguruka bakabirwanya, kuko iki gihe ni icyacu. Iyi myaka nk'uko nabivugaga, iyi generation y'imyaka 120 niho abantu bagomba gukora ibizatuma abazadukurikira, abazadusimbura bazasanga nibura hari icyaha bakoze kugira ngo babe mu gihugu gifite amahoro, aho nta muntu ufite ubushobozi bwo kwica undi ngo noneho yumve ko ntacyo bizamutwara. Urakoze Jean Paul. None turamutse dushatse kujya kuri imyitwarire y'Abanyarwanda,
wari utangiye mu kanya kuvuga utari igihe wumva avuye ibintu bizima agira gute nyuma ariko urabihindura nyine numva ugarutse kuri iyo kuri point y'uko ari mpemuke ndamuke ari ushaka amaramuko ari ushaka iki ariko aho nanjye niho ndi mbona ari umuntu usa nawe ushaka imibereho ntabwo nzi iyo ashaka ngo niyo mu ruhe rwego cyangwa yayibonate akoresheje ziriya nzira kuko ni umuntu wo mu rusengero ntibagira se batazamufungira urusengero rwe simbizi simpamya ko ari minisiteri arimo gushaka ariko mu byo yavuze ndaza kohereza email ya nako iyo somere nta nubwo ari no kuvuga ngo ni article basa nkaho nubwo ikinyamakuru cyabyanditse ntabwo mpamvu yo kubigishidikanya ariko ntabwo ari uko ntabwo ari article gusa urwandiko ruriyatashe na email ye also niba ari Mutabazi Gmail yandikiye inteko zombi mu byo yanditse ndashaka kubwira ko harimo n'urujijo ukuntu ari ntimpemuke ndamuke ashaka ibijya mu gifu ni gute wandikira inteko zombi mu mitwe y'abadepite n'abasenateri ariko aha kopi Kagame aha kopi premier ministre aha kopi urukiko rw'ikirenga ntabwo nzi icyo yashaka kuvuga aho ngaho n'umusazi ariko atari umusazi wo kujya mu bitaro by'Indera ni umuntu mu mutwe wenyine wamaze nabandi bita ngo barapyera ariko reka nze uwo nguwo twe kumutindaho gusa mfite impungenge ko ari benshi bameze nkawe nonaha tujye kuzanabona benshi hari n'aho yavuze ati nk'umuntu w'umushakashatsi ngo ni wibona nk'umuntu ureba kure bati nk'umuntu ureba kure umuntu ngo uzi neza ngo ibikwiriye abanyarwanda cyangwa se ibyagirira abanyarwanda akamaro nkibaza nkavuga iyo statement ukoze ubwayo n'ibyo urimo kuvuga biri in contradiction with each other byose birahabanye ngo umunyarwanda ngo ubushakashatsi ureba kure uzi ikifitiye akamaro abanyarwanda anyways ni ibintu bibabaje cyane kandi avuga ko yakoze survey y'abantu 1000 mbabarira nayo gukomeza kwizenga kuri ibi ko ugiye kujya muri ibi bintu bya deception zo dufite ku banyarwanda ni nyinshi cyane ariko mbwira bazatwumva n'abashobora kugira abandi inama si ngombwa ngo mujye hariya mukora igikorwa cya gitwari ngo mugende muvuge ko Kagame ari umunyagitugu muvuge nk'ibi tuvugira ahangaha kuri radiyo turi hanze kubera ko twebwe nubwo aduhiga ariko ntabwo atugeraho nk'uko abageraho ariko ucecekere ugende ufungure Bibiliya ujye utendereza nurangiza uryame ujye kurimanganya abo bakristo bawe ariko ntuze ngo wivange mu bindi mureke ibya Kayizari mu bihe Kayizari n'iby'Imana nabyo mubirekere Imana kwe kuza kuroga kuriya ni ukuroga mu bindi navuze ntiyenda turaza kugaruka kuri ikibazo cy'Ubugande mu kanya dusoza nahoze ndeba ku bintu bya covid benone nabyo bifite aho bihuriye bifitanye isano n'ibyo navugaga ku bijyanye n'amafaranga n'urugamba badashobora gushoza kubera ko hari ikibazo gikomeye cyane cy'ubushobozi mu gihugu harimo noneho iyi amikron niba bayise ngo ni amikron iki kintu cyitwa amikron cyakirwara cyaje cyongeye kuba urwitwazo kuri leta y'u Rwanda cyangwa se FPR kugira ngo ikomeze gusahura abanyarwanda bongeye gushyiraho za quarantine amahoteli yabo amafaranga atagira uko angana
bateganyije hoteli zijya kuri 30 gusa ngo nizo zishobora kujyamo gukorerwamo akato mu mujyi wa Kigali, ngo ziri ku mafaranga amadolari 200 ku munsi umwe. Yes, hariho n'iza 50, hari n'amafaranga menshi cyane. Izo za makeya uko batubwiye kandi niko bimeze, n'ubwo ibindi ari inyandiko yanditse, nuko batanazigushyiramo, bakubwira ko zashize, ukajya muri za zindi za Kagame ubwe. Hari amafaranga agomba kuzajya bishyirwa ku kibuga, amadolari 60, kugira ngo bamupimishe 50 yo kwipima. Ni ukuvuga ngo bya bindi ya serumu nayo, iyo serumu yo bari bashyizeho kubera amafaranga bari bavanye hanze, ashobora kuba nayo yabakama kubera ko yasize mu bindi bayaguzemo amazu yenda. Ariko nagira ngo ngarukire ahangaha kuri iki kintu cya covid ndetse na approach u Rwanda rufiteho. Hotel gupima ibi byose bikaba n'ahandi hose barapima, n'inaha turapima, uretse ko twebwe cyakora nta mafaranga, ntabwo ibyo nta mafaranga bamo, ibyo nta mafaranga bamo. Ugiye gupima ziriya donc facilities zirahari zishyurwa na leta, ariko urabona ko ikintu barimo gukora ari ikintu cyo gukamura abantu, ndetse bikajyana n'amakuru nabonye cyangwa se radiyo Iteme yabonye avuga ko bariya abantu bagiye kuzajya mu mushyikirano nibazajyayo nibikomeza, yuko bazajya bajya ahantu hateganyijwe, ntabwo ubwabo bafite kwitoranyiriza aho bagomba kujya. Nawe umbwire rero ukuntu bagiye gukomplika ubuzima bw'abantu, kubera ko buri gihe cyose nako iyo haje ikintu nk'iki ngiki bya pandemic, u Rwanda kugira ngo rube umufasha ahubwo ruba uwo kubatonda. Hari ikintu kimwe ngaruka inyuma gatoya ku bintu byo kwiyamamaza Kagame yatangiye, nabonye bavuga ngo nta muntu uzongera ngo kuzajya ava mu nzu ngo atahawe ingurane. Ibyo wibyumvise ugira ngo Kagame noneho arakanguta agiye kuyakemura ibibazo by'abaturage, ariko ku rundi ruhande ukibaza niba abanyarwanda babagize ibicucu, babagize amadebe, babagize ibimuga bya bindi by'ibibindi, kuko niba batekereza nk'abantu ba Kangondo batarahabwa ingurane, niba batekereza nk'abantu bita gukora mu kibuga cya Bugesera batarahabwa ingurane n'ahandi henshi, ukajya kuvuga ngo kubera ko uzi ko ari ikibazo kimwe mu bibazo abaturage bafite, ngo ntawe uzongera kuvanwa mu bye adahawe ingurane. Uribaza ukavuga uteye kose batekereza ko abanyarwanda koko ntibanagira n'ubwonko, nta n'ikintu na kimwe ntibanatekereza, ku buryo utagira isoni ukavuga uti ubu noneho ibisigaye abarenganye bararenganyijwe, abandi bo ntabwo, kandi muzi neza ko nutangira numara gutorwa ibyo bintu byose bizahinduka. Ndetse icyo babikora yagiye sinibaza ko ugutora Kagame n'ubundi ntatorwa, bazatorwa uko byagenda kose, ariko bashaka kugira ngo bajye bona aho bavugira bya bibazo byabo. Ndagira ngo ngaruke, hari akantu nakashaka no kuvuga muri ubwo nsoza ibintu leta y'u Rwanda yahoze ivuga. Nge hari icyo kintu cy'ububajeyi bavuga, bahoze bakora commentaire ku rubanza rwa Felicien Kabuga, ngo bahangayikishijwe n'uko rurimo gutwara igihe kinini. Ngatekereza nkavuga nti ndabyumva yaba nk'u Rwanda ruramutse rwubahiriza ibintu by'ubutabera n'ubucamanza ukuntu bukora. Ngatekereza mu Rwanda abantu bari muri gereza, barimo bakarasira, barimo n'abandi benshi cyane, imanza zaho zikorwa mu bwiru, imanza zabo buri gihe zihora ziri zisunikwa, ntabwo ari bo gusa n'abantu benshi.
kuki bataceceka bakavuga bati ibi tubikora iwacu mu Rwanda ku banyarwanda bene wacu? Abanyamahanga nibo bariho baburanya Kabuga, bafite procedure yabo iri consistent nuko bakora imyaka yose, niko bakora, niko babikora ku manza zose cyangwa se n'izindi. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni Kabuga wabaye wa mbere. Niki gituma leta y'u Rwanda idashobora kuvuga ati kuri kote y'ubutabera ntabwo turi abantu bo kubikoraho komantere kuko turi hanyuma y'abandi, twarabuze kuri icyo kintu? Niki gituma ibyo bintu badashobora kubiceceka? Mbere y'uko ngaruka ku kibazo cya Uganda turi busorezeho, reka ngusubize ijambo Benoni. Urakoze cyane Jean Paul. Ni ibintu bihangayikishije mu by'ukuri, ni ibintu biteye ubwoba. U Rwanda ruvangavanga ibintu byinshi, erega birukanka ku bintu ugashakisha n'inyungu u Rwanda rubifitemo nk'igihugu nk'abaturage. Ubwo iyo mvuga u Rwanda abaturage ntabwo mvuga leta yo ibyinshi birukankamo bifitemo inyungu za propaganda no kujijisha abaturage, ariko ndavuga ibintu birukankaho ushakisha inyungu y'abaturage babifitemo ntugende mubona. Sinzi niba barabibonye, hari n'ibindi uwo bita Vante Rwabiza muri UN yabazaga, hari abantu bakatiwe n'inkiko Arusha mu bintu bya jenoside. Narabibonye ibihano, barangiza ibihano byabo, abandi basanze ibyaha bitabahamye. Yego. Hanyuma bari baramaze igihe barabuze ibihugu bibakira, ariko u Rwanda rusaba ruti mubazane mu Rwanda, ariko mu bushishozi bw'amahanga babonye bidashoboka bajyana muri Niger. Hanyuma Vante Rwabiza ajya muri UN ngo dukeneye ibisobanuro by'ukuntu abantu bagiye muri Niger. None se umuntu udakurikiranweho ibyaha, umuntu w'umwere, umuntu warangije ibihano, umunyarwanda yabaye ati ingwate y'u Rwanda ku buryo aho agiye hose bagomba gusobanurira abanyarwanda aho umunyarwanda yagiye, aho byagenze bite, uwahawe ubuhungiro mwabumuhaye mute, uwahawe imodoka mwayimuhaye mute, uwahawe u Rwanda. Leta y'u Rwanda yagize ownership ku banyarwanda ryari? Ko nari nzi ko abanyarwanda aribo bagomba kugira ownership kuri leta. Leta igize ownership ku banyarwanda ku buryo umuntu udafite icyo ishinja. Icya mbere, ntabwo u Rwanda rwigeze ruvuga ko dutemera inkiko za Arusha, barazemera. Niyo zikoze ibintu bikarangira, ntabwo bakwiye kuvuga ngo uyu muntu turamushaka mu gihugu. Ari ubwo bujiji ni nabwo Kizito yazize, yapfiriyemo, yaguye mu bujiji bwa leta bwo kumva ngo umuntu yashaka guhunga igihugu. Umuntu se yashaka guhunga igihugu hatari gereza, umuntu niba ashaka gusohoka akaba yumva ko haba bitamushimishije atabishaka, turengaza bwo kwava akagenda. Ni ibintu by'ingorane wibaza ukavuga utahe ko se abantu bo mu Rwanda nibura turetse no kujya kure ngo wumvuke indi sibaho, ibindi bihugu bibaho, bajya bumva nibura n'ukuntu ibihugu baturanye abantu babaho, bakumva. Uhereye yewe no muri Kongo bakunda guseka, bagaseka bagati igihugu kidafite ubuyobozi. Kongo ni igihugu bakunda kugaya cyane, bati bumva ukuntu abantu babaho, bakumva abantu bisangura, bakumva ukuntu abantu bavuga ibibabaje, bakumva ukuntu abantu babanye. Ibyo bintu urabyibaza bikakuyobera. Hari igihe ubona umuntu wageze ku rwego rwo kugenda agahagararira u Rwanda muri UN, wareba ikibazo abajije bikagutera kwibaza, bikagutera gutekereza aho u Rwanda rugana n'aho tuzabishyira mu by'ukuri abana bacu. Ibyo bintu nabibonye, nabisomye. Noneho njyewe cyakora ndavuga numva hari ibintu bimwe yenda ntahari mu masezerano ibihugu bifitanye n'ibindi, yenda baba barababwiye bati ntimuzajya mujya kuri roketinga abantu, muzajye mutubwira
ibintu ariko nabyo wumva ko bitamakinga sense kuko abo bantu nibo u Rwanda rutabashaka ikintu numva wajya kwirirwa ubakurikiranaho ngo niba babajyanye hehe kumutazabagemurira ngo wagombye kumenya naho babajyanye. Yenda jewe ari imvugo najya nkoresha yo kuba ko ari kuba umuntu yarabaye umwere yena nakoresha n'ijambo ryo kuvuga ko niba icyaha kitamuhamye akaba abaye relocated nk'uko amategeko abiteganya mpuzamahanga bakamujyana ahantu ngo ntitwamenye yuko mwatubwiye. Nabisomye ndavuga nti hari ibintu bimwe udashobora gusobanukirwa ibikorwa nk'uko babivugaga n'iyi leta. Ese yaba ari amasezerano bafitanye yenda hari akaba ari kuvuga bati mujye mutubwira iyo mubajyanye, none se niba bavanweho ibyaha n'inkiko abandi bakaba bararangije ibihano ko mbizi neza ko mutabashaka mu Rwanda, cyetse niba bavuga bati mureke tuze tubakatire, kandi mahanga ntabwo ibyo yabyemera kuko bamaze kuburana izo manza ntibakwemera ko bajya kuziburanishwa ikindi gihe. Ariko ibyo ntabwo nk'uko babivugaga, hari ibintu bimwe ubona ukavuga uti hari ibintu biba bitari ngombwa. nka Rugwabiza si ukuvuga ngo ibibazo by'u Rwanda ni bikeya ajya kuvuga muri UN by'imirire mibi, byo kugwingira, iby'amashuri, ibintu byose byakabaye avuga ntavugetereka ari byo nkoresha, noneho u Rwanda ndushyire kuri map muri ubwo buryo, uburezi n'ibindi. Hanyuma ukajya kuvuga ubusa ngo hari abantu ngo bareroketinze batatubwiye, kandi nawe wemeza ko ngo barangije ibihano bamwe, abandi bahanaguweho ibyaha baregwaga kandi bahanagwa n'inkiko, atari ukuvuga gusa ngo babaretse, ahubwo baraburanishijwe ntibahamwa n'ibyaha barezwe. Ibintu nk'uko bivuze wagize neza kuzana icyo kintu ko nanjye nawe nagisomye, ariko nibaza ndavuga numva reka nifata hari yenda birashoboka ko hari ubwo bafitanye amasezerano nk'ayo, bitari ibyo baba barasaze barawurenze, niko twabyitaga ni ukuwurenga biriya bintu. Kandi koko n'uyu munsi sindaba konvenki ukuntu kiriya ari ikintu cyari deba cyangwa cyari a point of concern, ariko nyine ni leta y'u Rwanda nta kiri, ni FPR, ntabwo na kimwe cyagutangaza gikozwe nayo bwana Benon. n'agahinda hari bagenda no basabye igihugu cyacu mu by'ukuri, kuko burya muri UN n'ahantu haba hicaye abantu baturuka mu bihugu bitandukanye, ariko hariho nk'ibintu umuntu uhagarariye igihugu avuga bigatanga ishusho mbi, isura mbi, akavuga akaba abantu rwose nta kigenda. Rero ndagira ngo tusoza iby'Ubugande ni aho twatangiriye, niho ngira ngo dusoreze ibintu by'Ubugande n'u Rwanda. Tension yo irahari, turabizi, hari za deployment, nubwo tuvuga ngo leta y'u Rwanda ntabwo ku mugaragaro irigera ivuga ko ya deployed, ariko yatangiye gukusanya abasirikare bari kuri za standby, abavuye mu gisirikare batangiye kubamobiliza, ku buryo harimo biragaragara ko tension yo ihari, kandi mu by'ukuri bashaka kuzasa nk'aho bashotora Ubugande. Zirahari n'uyu munsi, bamwe bavuga ko hafi ya za Cyanika ngo kuri uwo murongo wose kuzamura hagenda hagaragara abasirikare, kandi bigaragara ko nta kindi n'ibintu bitangiye kugaragara muri ino minsi nyuma y'aho deployment ibereye. Sinzi niba ari jyewe wibeshya Benon, ariko uyu mujenerali majoro uyoboye ruriya rugamba, abantu bavuga ko ndetse ashobora kuba ari mukuru wa Andrew Mwenda. Andrew Mwenda akaba ari umuntu wari waramenyereye, ubundi yari asanzwe ari umumotsi wa Kagame, yabaga muri cya kintu cyitwa PAC cya Presidential Advisory Committee, kibamo abapasiteri ba Rick Warren n'abandi bose, ba Clayton n'aba Tony Blair n'abandi nkabo.
noneho bavuga ko yaba ari yaragize ikibazo na Kagame ntibongere kumutumira muri ziriya nama za pake. Mukuru we ashobora kuba ari uyoboye ruriya rugamba. Mwenda rero we hari uko agira atya akavuga kote positive kuri Uganda ku bijyanye na ruriya rugamba, hakaba n'ahandi agera akavuga ati geopolitike ishobora kuzatugora kubera nkaho yavuze ati u Rwanda ruri stubborn, bishobora kuzatuzanira confrontation n'akarere kose kubera iriya behavior za Kagame. Ati igihe cyose Kagame yagiye ambwira ko ngo Museveni ashyigikira abantu bamushaka kumurwanya, ati yabimbwiye inshuro zigera ati inshuro nyinshi cyane. Ndagira ngo rero dusoreze kuri iyi ngingo. Ngewe amakuru mfite atarayanditse nuko deployment zigenda ziri kuri uriya murongo ugana no kuri Congo ndetse no muri Uganda ziri visible, ziragaragara, muzitangiye kugaragara. Bamaneye ko intasi zakomeje kwiyongera, ari nabwo bakomeza gushyira imbaraga muri biriya byo kugira ngo barebe ko babona uburyo binjira muri Congo. Bazatangire gutega za ambuscade ambushes abasirikare bo muri Uganda. Benon, ndagira ngo dusoreze aho twatangiriye. Uko bigaragara birashoboka niba nta gihindutse tabayeho kandi byose biri ku ruhande rw'i Kigali, batagize batya bavuge bati deka dusubize amaso inyuma turebe ingaruka ibintu dushaka gukora bishobora kugira. Jewe nzi neza ko haramutse habaye urugamba ntabwo ari ibintu umuntu wese yakwishimira, ntabwo ari ibintu umuntu wese yakwishimira kubera yuko hari ingaruka z'intambara zose buri muntu wese arazizi. U Rwanda ni igihugu kitari kinini cyane ku buryo amasasu yose n'uwarasira Goma yakwangiza ibintu byo mu gihugu. Ntabwo nzi ko ari mu nyungu za Kagame cyangwa z'uwo ari we wese n'abanyarwanda kugira ngo bakomeje gushaka ubushotoranyi mu gihugu cy'igituranyi icyo ari cyo cyose. Nabo ubwabo bivugira bati turagoswe, ubwabo Benon bandika bati turagoswe kandi tuyogoswe n'ibihugu bitwanga, twanze n'abaturanyi impande zose. Bivuze kugotwa n'izo mpande zose. Nkibaza impamvu buriya bushotoranyi bashobora kubukora bazi ko supply y'ibyo kurya, supply y'amavuta, supply y'ibintu byose na Tanzania ishobora gufunga bakabura aho banyuze ibintu byose. I Bugande havaga ho haracyanyura ibintu bimwe na bimwe. Haramutse habaye intambara nibutse Museveni ko nako nibutse Kagame ko ntabwo ayo makamyo yakomeza kongera kugenda. Cyo ni kimwe. Ntabwo wambwira ngo mu bice bya za Tanzania n'ahandi ngo mu nzira z'abanyabagendwa nk'uko byari bisanzwe. Ntabwo bishoboka. N'abakamyo n'abandi ku bushake bwabo baravuga bati hanze aha ngaha nta mutekano uri mu Rwanda. Hari abandi ubwabo batanabujijwe n'ibihugu babamo bavuga bati ntabwo tugomba gukora supply hari. U Burundi bavuze ko ari abandi. Congo niho ruba ruzingiye. Ubwo se barashaka kumbwira ko babaho bati boda yindi baba basigaranye ni ya Kanombe. Kagame n'umusazi ibyo bintu ntabwo abibona. Cyakora ku rundi ruhande bikaba yenda hari ariyo mpamvu avuga ati no, na Congo hari hasigaye naho bahafunge reka niyahure hariya. Benon, ijambo ryawe risoza tugarangiza ikiganiro cyacu, reka ngusubize ijambo. Jambo iyo ugiye kubona ukabona umuntu arwaye ikibyimba cyangwa ibibyimba, akenshi indwara burya ntabwo biba ari icyo kibyimba cyaje inyuma.
haba hari indwara imbere mu mubiri yatumye haza ikibyimba kigasohoka inyuma kikagaragara. Nk'uko natangiye mbivuga, u Rwanda guhera imyaka myinshi cyane rumaze igihe mu ntambara rwa Kagame rwose amaze kugeza u Rwanda imiyoborere yose politics ye iri hostile, ni politiki ishingiye ku ntambara, kurwana, gukora iki. Ariko nk'uko natangiye mbivuga, izo ntambara ntabwo ari intambara zifitiye abanyarwanda akamaro, ni intambara zishingiye ku bwoba bwe, kuri survival ye, ukuntu yaguma ku butegetsi paka apfuye. Ibyo bintu rero nta kintu bifitiyeho u Rwanda akamaro. Ni ibintu abanyarwanda bamaze kuruha impande zose, ari ingabo z'u Rwanda, ari abanyarwanda muri rusange, ari buri cyiciro cy'umunyarwanda nta nyungu gifite muri hostile politics. Uwo murongo uri hostile urarambiranye mu Rwanda, guhora ku nkeke, baratwanga, turaza kurwana nabo, turatwifuriza neza. Abanyarwanda bagahora kuri iyo nkeke y'uko banzwe, amahanga banga, isi yose banga, kandi ari ibibazo byari no ku giti cye. Ibyo bintu birarambiranye, igihe kirageze ko mu by'ukuri igihugu kigira amahoro. Ibiteza izi ntambara zose ukumva yakumva ikibereye Uganda akikanga, yakumva ikibereye Tanzania akikanga, yakumva ahantu hose ibibazo. Ibyo ni ibibyimba. Izi ntambara wumva ni ibibyimba twavugaga bituruka hanze, ariko indwara iri imbere. Indwara iri mu gihugu, aho nta muntu ushobora kuvuga ibitagenda neza mu gihugu ngo agire amahoro, aho nta muntu ushobora kuvuga akarengane yahuye nako ngo agire amahoro. Ibyo ni byo bintu Kagame yikanze akavuga ati none Uganda yakwifatanya n'abo ndenganya bakandwanya, none bigatuma hoza mu igihugu mu ntambara, ku nkeke, ku bitekerezo gutyo. Ntabwo u Rwanda rushobora gutera imbere. Nk'ubu wakwibaza amafaranga yagiye ashorwa muri ibyo bintu byose hirya no hino, mu ntambara, mu biki, muri izo nzangano, amafaranga apfiriye mu gufunga umupaka hagati y'u Rwanda na Uganda mu bintu bidafitiye abanyarwanda akamaro. Wakwibaza aho u Rwanda ruba rugeze iyo rudahura n'iyo politiki iri hostile ituma rufunga, ruhora mu mahane, ituma abanyarwanda bapfa, ituma u Rwanda ruba rugeze kure. Ariko iyo politiki igihari, Kagame akiri kuri survival, akiyegereza abantu nka Mutabazi bavugaga, bamubwira ati guma ku butegetsi, umubyeyi w'igihugu, agitekereza kurwanya abanyarwanda bene gihugu, bamubwira ati nyamuneka igihugu si icyawe, igihugu ni icy'abanyarwanda. Izi ntambara azakomeza kuzishoza, nabikomeza gutyo nibyo bisubiza inyuma igihugu kikaba kiri mu madeni atareka, nk'uko babyemerera Jean Minisitiri w'ubukungu Igenamigambi yabivugaga. Igihugu kizakomeza gusubira inyuma kugeza igihe abanyarwanda twese dukemura ibibazo by'imbere. Ibi ziriya ntambara wumva dushaka kujyamo muri Kongo, iby'abahanganyemo na Uganda, ntabwo ikibazo ari abo banyamahanga. Ikibazo gifitanye n'abanyarwanda. Abanyarwanda twize kuba mu gihugu cyacu, tukabasha kubana, buri wese agatanga ibitekerezo bye, tukigishwa ko nta muntu ukwiye kwica undi bitewe n'uko badahuje iyo mirongo. Abantu bamwe bavuga ngo twahisemo nk'aho bahitiramo abanyarwanda bose. Ibyo bintu bikavaho, hakabaho dialogue, hakabaho discussion, abantu bagafata ibyemezo biturutse mu kuganira, mu kumvikana. Iyo niyo nzira yonyine izatuma igihugu kigira amahoro, kigatera imbere. Kandi Jean Paul, igihe hari ibibazo mu Burundi, Kagame yigeze kuvuga ati Nkurunziza avuga ko ibibazo bye biterwa n'igihugu cy'amahanga, ubwo yavugaga ko bavuga ko ari u Rwanda. Aravuga ati ariko nubwo igihugu cy'amahanga cyaza guteza ibibazo iwawe, akenshi ibibazo biba byatangiriye iwawe mu nzu, kubera ko mwe ubwanya baba muri iyo nzu mwananiwe kumvikana, noneho hanze akaza kuza yuririra ku bibazo mwagiranye. Nicyo kibazo kiri rero mu Rwanda. Niba Kagame ananiwe kumvikana n'abanyarwanda, agashyira imirongo ye n'ibisambo biba byashye bishaka kumurira kurya gusa no
iyo mirongo akayigereka ku banyarwanda akababwira ngo dore uko twahisemo. Niyo mpamvu ubona yikanga ko hari amahanga ashobora kuririra ku bibazo yateje mu gihugu akifatanya n'abahemukira bakamurwanya. Solution nayo nta yindi nuko abanyarwanda twiga kubana ibibazo by'imbere bigakemuka. Mu Rwanda habaye amahoro, abanyarwanda bakabaho mu mahoro, nta uhohotera mugenzi we, nta wica undi, nta mpamvu yabaho n'imwe yo gutuma abanyarwanda bikanga ko ari igihugu cy'amahanga cyabatera cyangwa se cyagira gute. Ibibazo byacu byo mu karere byahe byose bumva Kagame abwira abanyarwanda bakangisha ati nyamuneka turangwa tujye, byose bishingiye ku bibazo by'imbere mu Rwanda. Kuba hari abanyarwanda bahohoterwa, bataka, barira, Kagame ahora yikanga ko hari amahanga ashobora kuzifatanya nabo agateza intambara yuzuye ku bibazo biri imbere mu gihugu. Nk'uko aho nasoheza ni hamwe nuko niba ashaka amahoro y'u Rwanda, umuntu wese ushaka amahoro y'u Rwanda naze kureba mu mahanga, kureba Uganda, kureba Congo, kureba Tanzania, arebe ku bibazo biri imbere uko abanyarwanda babana mu mahoro bumvikana. Ikibazo cyo kwica abantu, ikibazo cyo kunyaga abantu, icyo kibazo kigakemuka, nibwo ibibazo bizarangira. Atari ibyo ntabwo amahoro azaboneka. Jean Paul Rakoze ngombwa Benon ni kuri iryo jambo ryawe dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba. Ndizera ko abakunzi bacu bashimye isesengura wabakoreye kuri ibibazo byo mu karere, ndetse ni bikeneye ko mukomeza mugacungira hafi kuko birimo birihuta birahinduka buri munsi. Mukomeze rero muze kuri Radio Iteme, tuzagerageza nawe kubaha update buri munsi uko amakuru abonetse. Mugire rero ibihe byiza aho muri hose, naho butaha. Kamara ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari hari inzira nyayo. Urunana rumano, urunana rumano, uyanigeze kinini kinini shamba. Urunana rumano, urunana rumano, uyanigeze kinini kinini shamba. Tugendere hamwe dufata n'urunana tutizanye intege. Abagiye inama Imana irabasanga, dufata n'urunana bizaba umurage. Abacuruza amoko bayaburira isoko. Urunana rumano, urunana rumano, uyanigeze kinini kinini shamba. Urunana rumano, urunana rumano, uyanigeze kinini kinini shamba. Dufata n'urunana tubitoza abato mu muco karande, tubegere hamwe. Abashaka intambara barindira ubusa. Urunana rumano, urunana rumano, uyanigeze kinini kinini shamba. Urunana rumano, urunana rumano, uyanigeze kinini kinini shamba.
twandika amateka azira ubuhemu tureka amateko tweme kuba umwe